Rwanda. Clement ubu ngubu ni 250,000 by'idolari. Ndayazi. APR muri eshatu za mbere muri Afurika zibaho neza muri condition nziza. Yaravuze ngo APR ishobora kwitoza gatatu ku munsi ntawe igishije inama. Kubera ifite ikibuga cyayo, ifite gym, ifite ibiki. Avuga ati APR irya ibyo kurya byose yifuje, ishaka, Ndayibuka sha muri bijyanye n'icyo ishaka. Muri Covid Urumva? bagiye Bugesera, bari muri cya kibisi cyabo cyiza, ukabona abantu bamaze gukina match bagiye kureba nk'indi match, buri wese afite utubogisi tubiri, yarya, yabyihorera, yabitanga, ubona uburyo babayeho Ati, hejuru y'amafaranga menshi bahemba, ibaho barenzaho mu buryo bwa n'ibindi bintu birenze. Butabaho, burenze Five ikipe star y'umupira lifestyle. w'amaguru. Five star Yabaye ati, life. Nka piramide bahuye, ati piramide buriya buzima APR ibamo, piramide bwayigora. Iyo yaguhembye, ziriya kipe zindi zihemba amafaranga menshi, iyo yaguhembye nta kindi uyibaza. Nta kindi yibaza. Ariko Bavuga hano baguha inzu Nta kintu na kimwe Bakuvuga ngo, bataguha. Ruvuya ku byerekeranye n'iyi match tuyivaho, umuntu witwa Taleb afite akazi gakomeye cyane, kuko Taleb nubwo muri shampiyona naho akiri mu ngamba, arimo ariho ahangana n'aba banyasudani, ariko burya gutwara shampiyona ari uko ubaye uwa mbere mu ma ekipe yo mu Rwanda, Nabyo bizaba nabyo bifite akandi harimo kantu. akantu kameze Kano nyine, k'agapfunwe, ntago kabura. Nibyo. Ni ukuvuga ngo rero ku gikombe cy'amahoro byaba bibaye icyo bita scandale aramutse akuwemo na Gasogi. Buriya Ntabwo yakora. amabura Urumva, yaba ari amahano. Niyo mpamvu iyi match y'uyu munsi asabwa kuyitsinda. Nta kosa ko byagenda uko ariko kose. Arasabwa kuyitsinda. Ndakekeza nta mukinnyi abura mu bakinnyi b'ingenzi usibye Ntawe. wenda Pierre umaze iminsi Na yarwaye. Clement. Na Clement. Na Clement. Kandi buriya umusimbura wa Clement nawe amaze iminsi agira umwanya wo gukina, kuko yavunikiye kuri match y'u Rubavu, bivuze ngo bakinnye izindi match, aciyemo match imwe niba nibuka neza. Ariko Clement zandani mfite Clement, umuntu witwa Claude niyo mugabo n'umuntu witwa Ruboneka. Umwaka utaha, urabona ibi bintu za Al Hilal zaje zikomanga ama Clement ekipe ntabwo yongereye. yo mu Barabu n'ibiki n'ibiki n'ibiki. Umwaka utaha Clement we rwose amakuru yizewe yarabuze ati amafaranga Abarabu bari kuma ni aya ngaya muri APR, nanjye niyo nkeneye. Ariko ngo APR ifite na gahunda yo kuzamura amafaranga iha abakinnyi bayo bakomeye b'abanya négociation ziri so far. Ariko niko mbyemera njye mu 250,000 by'amadolari Njye mu ku meza. Mu mupira n'ubundi Kacyiru. mu mupira n'ubundi nta nationality ibamo iyo umuntu ari guperforminga neza. None se hari igihe umukinnyi aba akina imbere mu gihugu ariko ari ku rwego mpuzamahanga? Dufate nk'urugero, none se Sergio Ramos ari muri Real, wari buvuge ngo kubera ko ari umwesipanyol ngo reka duhembe ngo Varane ngo amafaranga menshi kuko ari umunyamahanga, ngo uyu nguyu tugire umukinnyi agakwiriye kuba areberwa mu musaruro atanga niba ari umwenegihugu. Iyo rero iki ni ikibazo cy'imyumvire nyine. Yego, niba ari umwenegihugu, none se muri Afurika y'Epfo uzabaza amafaranga abana ba Mu Mudaho bahembwa? Mu myumvire none ahangaha y'abantu bari mu nzego z'umupira wacu, ntabwo Jihadi ubu ngubu arimo gufata kimwe na Ruboneka. Ah, kubera ko ari kuva gukina hanze. Kuko yavuga avuye gukina hanze, icyo ni kimwe. Icya kabiri, muri shampiyona uvuye hanze ni zahabu, uwacu ni umuntu usanzwe. Ubu Suwane agahembwa amafaranga menshi uwacu kuruta ni umuringa. Ubu Suwane, ubu ariyo umusuwane agahembwa amafaranga Iyo menshi kuruta myumvire Clement muri niko defense ya imeze, APR. tugize Imana izahinduka. Weya, biri guhinduka, biri Ariyo guhinduka. umusuwane, ariyo umusuwane w'umunyamahanga agahembwa amafaranga menshi kuruta Clement None se ukina. kamaze nkubaze nyine, katuvuge iyo APR urimo kuvuga. Niyo turi Ari ariko. Yusuwane, wibwira ko ahembwa kimwe na Yunusu? Aho ngaho rero kwaba uri kunegosiya nabi kwa Yunus. Aya. None Ah, utagomora abakinnyi, utagomora abakinnyi, Sami, shaka kugomora abana. Oya, ntabwo ari ukubagomora, njye ntekereza ko umusaruro niwo ekipe iba ikeneye w'umukinnyi. Cyane. Iyo bari mu Reka nk'urundi rugero. Kuko Sindi Paul Jesus ubahembwa kimwe na Vinyino. Ariko impamvu Sindi Paul Jesus yari umwana, Rayon Sport imuhaye spotlight, ariko mu gihe yaba agiye kongera amasezerano bazamuganiriza bitewe n'agaciro azaba ageze, kuko bimeze. kuko ari Abanyarwanda. Nese nuza Muhire Kevin ntiyahembwaga menshi kuruta abanyamahanga? Kandi ariko se ajyayo 2015 ajya i Nyanza, Ariko mwambwiye niyo bya yahembwaga. Keve, ndabyibuka turiho tuganira iby'Amavubi nijoro, umuntu yambwiye ati umuntu witwa Muhere Keve muri Jamus, ati no kuza muri 18 n'Imana yo mu ijuru. Se ndakubeshya? Araga ati muri birakaze. Ahubwo tujye ku Mavubi. Ati birakaze. Twegere ku Mavubi, tubanze tubwire ubwo match ya APR turanayibagezaho ni Saa mbiri. Saa 2 zuzuye. Aya masaha ndi Saa kuyakunda mbiri. cyane. Saa 2. Ni saa 2 zuzuye. Ni saa 12. Saa 2. Saa 2. Saa 2 zuzuye. Saa 2 rwose. Bahinduye ariko. Hakiri kare pe. Warahindutse pe. Reba kuri ya graphique, no kuri graphique ya APR, Warahindutse rwose. kuri ya ntare navugaga, ni isaha y'i saa 2 Munsi rwose. ya Togwe bariho ureba.